Arakubise agatwenge ati: "Ariko se ngewe wakunzwe? Mbega uyu munsi abakobwa bose mbarushije agaciro." Ati: "Manari, ngira vuba rwose." Aha mu bitwenge byiza. Ah, uranezerewe se? Umunezero mwinshi, ukubita agatwenge. Ba bahungu bafotora, abafotore vuba. Aha ngaho nahagarara rero mu mwanya w'abagabo, abereke. Ah, nguwo rero, nguwo ni nguwo Madamu Roza Mukangamije, ni uwo nguwo. Ababyeyi namwe niba munezerewe, ati: "Rwose turanezerewe." Mwakire ababyeyi, mwakire n'amashyi menshi, ntacyo bitwaye, n'impundu nyinshi, ni uwo nguwo. Aha hari abandi bari gukibaguza, bari hariya inyuma batamenye ibyabaye. Muhindukire, nta kundi ni uwanyu. Aha namwe mubasuhuje. Aha mujye muhindukiye murebe iteraniro, maze ba bakobwa mubasezere n'abahungu, muti: "Turabasezeye rwose, mugire ibihe byiza." Murimutse, twebwe ntabwo tubizi, muzadusabire natwe tuzimuke tugere. Uyu munsi abangaba bararya ku byo kurya by'abagore n'ibyo kurya by'abagabo, nta bandi babirya, abasore no. Ihe, Imana ihimbazwe. Ngaho rero mushyireho ikimenyetso tu rero uyu munsi manwe, mushyireho ikimenyetso cy'abagore. Ye, ikiganza cy'ibumoso nicyo cyo gukundana, cy'urukundo, nicyo cyuje urukundo. Icy'iburyo cyo nicyo gukoresha imirimo. Ngaho rero, ngaho rero, kandi ndibwira ko wateguye amagambo aryoshye ahari se. Ati: "Ibyo byose mwaribure." Aha ngaho rero, gasodoze wafashe iyi mikoro, uhagarare ahantu ku buryo wafotora ifoto nziza cyane, uhagarare hirya w'abakingirizo, ubundi amubwire ijambo rikomeye cyane ryuje urukundo. 259. Ngenzi Imana 309. Kubw'urukundo ngukunda, 309. kubw'urukundo nagukunze kandi n'ubu ngubu nkigukunda, nk'uko iyi mpeta izengurutse uru rutoki, ni nako urukundo ngukunda ruzengurutse umutima wanjye. Aho rero reba nawe ko umugore wawe wicaranye, wamubwira ko yigeze uyu munsi, niba atari uko ubwire nzagaruke. Nibutse rwose. Aho rero nawe nishyuye rwose. Njyewe Mukangamije Roza nambitse impeta y'urukundo, musezeranya kumukunda no kubana nawe mu kuri nta buryarya, Imana izabidufashe. Iki ntawe uryarya, nawe uracyari nuko bikimeze se, cyangwa waramubeshye, ukamurenganya, ukamurenganya, ukamurenganya? Aha amasezerano rero bagiye kuyahamya, bayasinyira hariya. Mwegere hafi mutambagire.